N'abantu mwese shaka. Sha kigabo nacyo. Byageze ute se? Cya kigabo. Cya kigabo banza cyarigumuye. Banza cyarigumuye rwose, sinyigiheruka kukibona. Heruka kukibona ubanza cyaradukiranye. Cyare siyacyo se? Umva se ni Rwimbi. Rwimbi ntabwo tumuheruka. Cyare. Rwimbi se wigira i Kigali. Rwimbi yagiye i Kigali. Yigira i Kigali sha. Yadusize mu musiri. Meruka ahandi hazamunanira azagaruka. Kiyemera gute? Rwimbi yariyemeraga cyane. Umurezi kibaza ayiyemera afite iki? Ahagaze kuki? Azagaruka. Afite akabiri se kahe? Kahe se sha. Bagiye i Kigali da. Uzaza karaje se? Mwe mwitonze mbabwire. Nibagiwe ko avuye mu murwa vuba koko. Ubu ngubu ari kuruhuka. Rwimbi yaraje se? Rwimbi buriya yagiye yavuye i Kigali se? Yaraje. Nta nubwo nzi ko yagiye, ako Rwimbi yarakize ntabwo akitubwira ko yagiye i Kigali. Ubusore afite amafaranga ubwo ra? Bafite amafaranga. Ariko sha uzi ibintu John yahuye na afite? Nahagiye yikoreye ibintu ntamenye ubwoko. Ari guca ibiti n'amabuye. Agenda aca ibiti n'amabuye. Agenda aca ibiti n'amabuye. Ntaye. Ariko uriya mugabo noneho ariko man uriya mugabo noneho tuzamukizwa n'iki? Ubwiyemeza agira bwonyine. Tuzamukizwa n'iki ko tutazamukira? Sha ubwiyemezi bwe nibwo urabyibuka nawe agira ubwiyemezi bukabije. Akugure n'icupa ry'urwagwa se sha. Ariko uzi ubushinga agira n'umushiha sha n'ubwiyemezi bwe uretse uzaba wumva. Uriya mugabo mperuka asiga umugore gusa. Yamusize mu cyaro se? Yasize akakanda ka Beritirida. Uriya mugabo azaza amufashe buriya azaba afite amafaranga. Agashikishije ikidiya cy'umwumbati. Yego rata nanjye nabonaga uriya mwana ba. Waribibonaga ko abasa. Nabonaga. Sha azaza amushukishe amafaranga. Buriya butama ukabona karakana buriya butama. Ariko nanjye nabibonaga ko basa. Ndebe isuka ayikura. Dowe mba nakoresheje ingufu nyinshi. Kandi uri inyuma yacu. Ngo ni hinga mama we. Hinga mama we. Umbase. Ariko uriya murezi ifite amatsiko yo kumubona none ubwemezi kagiraga kacyambara iriya myenda y'imyuza itema ibiremo. Sha ndi kumva hano hirya rwahiye kwa Gakwaya. Reka simbuke ndebe ko nabazana ko kunywa iruka duhinge. Ariko byibuka rwahiye pe. Wowe nirwo bavuna uyu munsi. Akabona wowe urabona kidore wasigaye inyuma. Reka nyaruka mbazanire ubundi udakora wasigaye inyuma. We na matungo yebatabona invitation yake free. Bibe yabaye mayobera niba ari network ni satellite zagize ikibazo cyangwa ni iminara mike. Ngendi legend mubyange mubyembe abarenzeho yewe ndi legend. Ngendi legend mubyange mubyembe abarenzeho yewe ndi legend. Kangi nikashawiti cyaro, kangi nikashawiti cyaro, kangi nikashawiti cyaro, yewe ndi legend. Kandi nikashawiti cyaro, kandi nikasha. Ase mwana inga Rwimbi. Bacyari. Babwiye ko Rwimbi se, Rwimbi waje ryari? Aracyari kabyo n'ibya mbere kabisa. Taza amasaha yo guhinga. Aya masaha isaa 6 zuzuye ntago yo baza guhinga. Dore tugiye kuzamuka tujye kugira icyo dufatara kwa Karoli. Arabyishyura. Rero aya masaha ntago ariyo baza guhinga. Rwimbi kambikubwi fata isuka uzamuke. Rwimbi wakitonze. Wakitonze rwimbi ko iki cyaro wari icyaye kiwanyu wavukiyemo kuva ukiri umwaka kugeza aha. Nimunyumve neza rero mwebwe barahangaha, inka zanjye, ihene zanjye n'imbwange rukoshyamba sha, urumva iyo ntambutse ziranyuma. Ureke mwebwe babasenzi, mwebwe mutajya mubasha kugira gute, mutajya mubasha kumva umuntu. Njyewe amatungo yanjye arankunda we, ihene noneho yanjye ntambutse. Amatungo aruta abantu rwimbi. Ceceka wumve sha, ceceka wumve nawe Berediana. Utatongera gutuka Berediana. Berediana iyo ntambutse banza kurugutura amatwi wumve, Muri iki cyaro noneho mugomba kumenya ko na mudugudu murenze, murabyumva? Mudugudu mugomba kumenya ko murenze. Nurahinduka nimbi nurahinduka, nge ndatambuka n'amatungo akamenya ko ntambutse. Ngewe wahindutse ko amategeko yahindutse, hinduka amategeko yarahindutse rwimbi. Baburetse muraza kumenya yuko rwimbi muri kino cyaro ari njye ubarenze, ari njye rigenda w'iki cyaro we. Blood of Jesus. Ariko rwimbi rigende wo mu cyaro abaho. Ariko tereka mbabwire, rigende wo mu cyaro, rigende tumuzi, nta burigende bwawe cyetse niba uri rigende w'inka zawe, cyetse niba uri rigende w'inka zawe. Feredina, uyu rwimbi wamuretse twakora ibyacu. Rwimbi ayigira rigende kandi tumuzi ku maradiyo no ku watubabari wa musaza we, dore ko ukuze. Umva yinabyenda n'ibyo byenda byawe bisa nabi. Akose we Feredina, kugira ngo noneho nawe uvuye Kigali ejo bundi. Ariko Feredina, ntago muzi agashyashya mbazaniye muri kino giturage sha, ntago muzi agashya mbazaniye. Ubu iki giturage cyacu kigiye guhita kiba icya mbere hehe, icya mbere muri kano karere, urumva? Rero reka mbereke noneho yuko ndi rigende. Munteze amatwi, ariko munteze amatwi. Agasaza kaba kavuga. Ngiye kubereka ko ndi rigende. Ako rigende woba muze mbereke ko na mudugudu ngiye kukwereka yuko mu minsi iri imbere mudugudu ngiye guhita mukuraho abo bose bantuza ba executive bakagari nkabakuraho, byaba na ngombwa nkagera ku rwego rw'igihugu we. Ariko rijacu ngiye ubu ngubu namaze kugera mu rundi rwego. Muze mbere kwa Pascal baruhishije, muze muzamuke mbere, muze muzamuke mbere. Reka tujye kumva yakureba ibyo ari. Ndi legend, gende mubebe, ndabarenzeho. Asara babwira icyaha. Umva muhagarara hangaha sasa, muhagarara hangaha nze bikavyo bye n'inkona bashe ku murongo se murabana se murabana. Murabona ukuntu ibintu bimeze, murabibona? Ngewe sasa rero noneho muri kino cyaro iki ngiki mubona, ngiye kubereka uburyo ki ngewe ndi rigenda, kandi n'izina ryanjye muri uno mudugudu riraza kutari bibi. Rigenda uko tumwumva ku maradiyo no ku mateleviziyo, wowe uhita rigenda. Okay, reka nze sasa rero mbereke izina ryanjye murahita muryamamaza, ndabizi neza muri uno mudugudu. Urabona uno mugabo ari seri, akagabo kameze gutya kaba rigenda. Oh my God, reka nze mbereke umugabo ari seri. Muceceke nze mbereke. Reka rero mbabwire, muceceke mbahamagaye, muceceke muze mwumve ukuntu ndi kasha ndakaga. Arimo akantu se, muceceke arimo akantu kugenda singa amasegonda akibazo. Sike ibi binyagwa birimo birasakuza. Pu, muceceke vuba. Izo ni zubere rigenda se. Ni kuri MTN tuvugana. Nagira ngo mbabaze. Ni rwiri murimo kuvugana. Rwimbi. Urabona? Nagira ngo mbanze mbabaze. Urabona icyaro cy'iwacu tumeze neza, nta kibazo dufite. Imbwa n'ingurube n'ihene. Rero nagira ngo menye impamvu ituma mutama invitation Yo muri Car Free Zone. Harya ni Car Free Zone, Car Free iki kaka? Ni Car Free Zone ya yindi bajyamo birukanka buri wa mbere w'ukwezi. Si umuntu aje kutugurira. Ese njye nagira ngo nkubaze ibintu muri, reka nkubaze ibintu byitwa Car Free Day muri kino cyaro. Murabizi Car Free Day? Murabizi Car Free Day? Murabizi? Wowe urabizi? Ni biki? Umujyi wo muri Kigali. Satellite z'iwanyu, network z'iwanyu, na bya bindi babana b'umujyi bakunze kwita connexion byaba bikora neza? Nta nubwo azi ibyo ariko. Njyewe ndagira ngo Rwimbi, aka kanya, uyu munota, mumenye yuko njyewe ndi legend wo mu cyaro cy'iwacu. Kwisobanura kuri MTN. Nzabakurana. Akazadukorana isangana. Njyewe ndashaka kumenya impamvu legend wo mu cyaro mutantumira muri iyo Car Free Day. Hari n'imbwa zanjye n'inka zanjye n'ihene zanjye n'ingurube zanjye. Njyewe nsobanurira. Akira shakira, banza untunganyirize inkweto. Ntabwo ushobora kugura umusuru. Ntabwo kugura umusururu. Puh! Muceceke aho ngaho. Uvuze ngo iki? Urimo uravuga ngo iki? Wamenya ko ari Yego. Kigali. Yego. Wewe ntunyinishe. Yego. Ariko igihe mba nahereye mbabwira, ntabwo mujya mwumva. Ariko igihe uba Ntabwo mujya mwumva. Ndababwiye ngo muceceke mbanze mvugane n'umukozi wa MTN. Toka. Yego ye, ndakumva. Wamubonye? Waje hano kutwumisha ko izina ry'abakire n'abazungu b'i Kigali. Uri kubeshya. Ariko se ko tuzi ko tuba muri leta y'ubumwe kandi leta idatoranya, Ni gute izo connexion zanyu za satellite zanyu zakomeza zikaguma muri no? We muceceke mbanze, ariko Nubwo ntabwo mukeneye iterambere, ntabwo mukeneye iterambere muri legend, ntabwo waduka. Ntabwo mukeneye Uje iterambere. kutwumvisha gusa ko n'abantu b'iyi Kigali cyangwa uje kutugurira? Abo abazungu. Njye ngira ngo uje kutugurira, sibyo? Umva, reka nkubwire wa gahungu we, reka nkubwire wa gahungu we. Njyewe umva, mugomba kumenya yuko ndi legend, igihugu cyose kikabimenya, ari abakomeye bose mukamenya yuko muri kino cyaro harimo legend, urumva? Legend mumva ku maradiyo no ku mateleviziyo. Legend. Nimba mwebwe satellite zanyu, nimba satellite zanyu zitagera hano muri kino cyaro, ntabwo njyewe ngomba kubyihanganira. Njye ngiye gutangiza irushanwa ryanjye. Aka kagabo kanagira amahane ka Rwindi. Afite iki se watangiza? Afite iki se kagira amahane? Afite Watangiza ufite iki? iki se do? Oya, ugomba kumenya yuko njyewe izina ryanjye rigomba kwandikwa, urumva, no muri no mu- no- naho ngaho muri Muri izo biro sha, muri izo biro wicayemo uka Oya, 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 mwa baturage, nubwo mwe mwabana, umva mbabwire, umva mbabwire, we Gaudence, urimo urabyumva neza? Okay, ugomba kumenya ko kariho se kuri ino tariki, kuri ino tariki, we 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 Nyabyenda Ferdinand, wowe kandi uhora unsembura buri gihe, umusembura aburetse ejo bundi mudugudu, ndaje mpite mukura ku buyobozi, wowe akagari, umurenge, umva, kandi nzanye ubuyobozi bushyashya, nzanye ubuyobozi bushyashya, nzanye ubuyobozi bushyashya, wowe none ndaje mbereke genda ukuri, iruka, genda iruka.